Do. Twamenya ko ari Ware. imodoka. Bajya urumwe. Genda urebe ikintu kuri udaheruka kurya. Uri umushoferi avuyemo ari muzima muri iriya modoka? Ari muzima. Kwa kundi umuntu ashima Imana rero. Yashima Imana tukavuga ngo abababeshye. Ngo ni ukubeshya, ngo ibyo ntibyabaye, avuga ahantu yaba yaramanutse akavamo ari muzima. Wabwira ko umuntu yavuye muri iyi modoka ari muzima. Ibyo ntibabibwira ngo wadereka njye kureba. Utabyirebeye ngo ubibone. Dore Magiyasi, si ngura nyirayo, si nguyu wari uyitwaye. Uwuhe? Reba ko atari muzima uwo nguwo. Si we nyirayo, reba ukuntu ari no guseka. Sha, Imana iramukunda pe. Iyi mpanuka. Imana yamurinze nuko. Iyo umunsi utaragera ntaho umuntu ajya. Ukuntu yigurira neza ntabwo Imana iramukunda, abivuga abimenye. Imodoka yamureka kuri hari imvura yaguye. Nura none umuntu yongera kuhakiza ntagatanga ko mbyibushe. Rebe. Irongera iricuranga. Imana urega ufiteho umugambi udasanzwe. Ntabwo ari kubona wakirwa. Uri kubona akazi. Gazi, uyu ni wari uyitwaye. Reba uburyo none Usibye ihungabana kumujyana kwa muganga se urabona yabaye. Oya, reba uburyo ari kugenda. Yes, turacyari ku aha ni hamwe habereye impanuka tugeze. Ni impanuka yaturutse kuri wa musozi tuberetse uri hano ruguru. Twamaze kubona nta muntu wayiguyemo, gusa inzu yangiritse, imodoka yangiritse. Nagende neza, washobora kugira ngo ni imodoka akarangira.